Mibabara batu isi bafite niki kiyihisha inyuma. Niki kiyihisha inyuma. Ya karengane karimo gakorerwa batuye isi, kandi niki kiyihisha inyuma kutaruvuga rumwe kw'abatuye isi, niki kibyihisha inyuma. Zaburi nshya. Nabakobwa be baramusangira basangiraga banywera vino mu nzu ya mukuru wabo, nuko haza imbitsi kuri Yobiti. Mapfizi yahingaga n'indogobe zarishaga iruhande rwayo, amaze n'iruhande rwayo aranditse ngo maze umunsi umwe abahungu be n'abakobwa be bararasangiraga banywera vino mu nzu ya mukuru wabo, nuko haza imbitsi kuri iyo biti. Amapfizi yahingaga n'indogobe zarishaga iruhande rwayo, maze abasheba babyisukamo barabinyaga, ndetse bicishije abahungu inkota. Ninjye warokotse jyenyine wo kubikubiki. Nayo magambo yose niki kibyihishije. Hanyuma dusome irindi jambo riri muri Timoteyo igice cya gatatu umurongo wa mbere. Urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo, igice cya gatatu umurongo waho wa mbere, tuganire twumve icyo Bibiliya ivuze. Haranditse ngo ubuhenebere buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka. Menye yuko mu minsi y'imperuka hazabaho ibihe birushya. Nakire neza ijambo ry'Imana. Umenye yuko mu minsi y'imperuka hazabaho ibihe birushya. Ahandi turasomye ngo abana bari hamwe bari mu nzu kwa mukuru wabo, imbitsi iraza iramubwira ngo umuyaga uturutse aho urabigwiriye birapfuye birarangiye nta gisigaye. Ni iki kihisha inyuma? Mibabara batuye isi bafite ni iki kiyihisha inyuma? Ni iki kihisha inyuma? Ya karengane karimo gakorerwa batuye isi, kandi ni iki kihisha inyuma kutaruvuga rumwe kw'abatuye isi, niki kibyihisha inyuma? Nuko impanda y'Uwiteka izavuga,
nicyo kibyihisha inyuma hihishe y'impanda inyuma kugira ngo umuntu wari wese yitegereza arebe amenye ko Uwiteka ari uzarangiza ibintu byose abantu baburiye igisubizo Uwiteka afite igisubizo cy'ibintu byose imibabaro yanjye ngira niki kiyihisha inyuma Bibiliya nimutangira kwisoma muri iki gice cya mbere cya Yobu haranditse ngo mu gihugu cya Usi Hari umuntu yari umukiranutsi utunganye wubahaga Imana akirinda ibibi nuko abyara abahungu barindwi n'abakobwa batatu kandi yari atunze intama ibihumbi birindwi n'ingamiya ibihumbi bitatu n'amapfizi igihumbi yo guhinga n'indogobe z'ingore 500 n'abagaragu benshi cyane uwo muntu yari akomeye kuruta abantu bose biburasirazuba reka nutekereze kutari ukomeye ariko niki kihisha inyuma yo kugusubiza hasi gutyo mu mugambi wa shitani icyambere ni ukugira ngo shitani akwangisha imana yakuremye utuka imana ujye wagwa mu mutego wo kuzabura ubugingo ariko ikihisha inyuma y'ibyo natwe turaza guharanira kuvuga ngo ubwo Uwiteka ari wukoze ibi natwe ntacyo bidutwaye turamugumaho byanze bikunze kuko uyu mugabo yamenye ikihisha inyuma y'ibibazo bye aravuga ngo Uwiteka himbazwe kuko ari we wabampaye none arabishubije ikihisha inyuma y'agahinda ufite ni ukukwangisha imana ikihisha inyuma y'ibibazo ufite ni ukukwangisha imana kugira ngo numara kwanga imana wa wundi wakwangishije imana ajye yabona wahera akurimburane n'ubugingo kandi bibiliya yaravuze ngo buhishwe muri kristo abakristo mukomere ikihisha inyuma y'iyo mibabaro ni ukugira ngo bitwangishe imana ariko natwe turarahiye nta mwanya dufite wo guta imana kuko tuzi icyo yatumariye niba ari no gupfa tuzapfe ariko ikihisha inyuma y'umugambi w'abadayimoni ni ukutwangisha imana natwe turakomeye rero niki kibyihisha inyuma iki gice cyaho cya mbere nimugera ku murongo wa gatandatu murahasanga amagambo ababaje ariyo nge nawe nshaka ko duhagararamo ariko tukaza no kuyikuramo ndagira ngo ano magambo tuze kuyikuramo kuko nta ruhare tuyafitemo umva uko yanditse aravuze ngo umunsi umwe abana b'Imana bateranye baje bashengereye Uwiteka kandi na Satani yazanye nabo abyumvise nubwo twicaye hano ko nubwo twinjiye mu rusengero rw'Imana ariko na Satani yazanye natwe murabyemera Imana ishimwe bateranye bashengereye na Shitani azana nabo mvu ko amagambo avuze Uwiteka uno murongo wa karindwi abaza Satani ati mubyumve umva icyo twazize abaza Satani ati uturutse he umva igisubizo nuko Satani ati asubiza Uwiteka ati mvuye mu isi kuyizerera no kuyitambagira kuko yashobejeho kanyako mvuye mu isi kuyizerera mva Imana Uwiteka arongera abaza Satani ati mbese witegereje umugaragu wanjye Yobu ko ari ntawe uhwanye nawe n'isi ko ari umukiranutsi utunganye wubaha Imana kandi akirinda ibibi umva icyo twazize ibiganiro by'abagabo babiri baganiriye batatubwiye kuko we wakunze Imana yakwiratiye umubisha umubisha nawe ati aho umva uko yashubije ugira ngo se Yobu barakubaha ko ari ibintu wamuhaye uramutse ubimwambuye Yobu ntiyazongera kuvuga ugira ngo se barakagira arakubaha ko ari uko wabigenje utya ugira ngo se runaka araririmba
kwaruko ibeshu bigenzu cyureba ko niki kihishye nyuma y'umuhamagaro twahamagawe ni impamvu z'ibiganiro by'abagabo babiri baganiriye tudahari kugira ngo batwambure umunezero w'iduhamagara ariko uretse mu igisubizo kirimo aha ndashimira imana nubwo umwanzi yadusabye yasabye ibintu ariko ntiyasabye ubugingo mvuko handitse aravuze ngo murongo wa 9 aravuze ngo maze Satani asubiza Uwiteka ati ariko se ntiwagiye muri maze Satani asubiza Uwiteka ati ariko se ugira ngo yoba kubahira ubusa ubu muziko twicara hano shitani akajyana ibirego uziko wambara umwenda shitani akajyana ikirego cyo akanagaragaza ibimenyetso byaho wawukuye nkaho utawuguze mu isoko uziko ugira ibintu shitani akajyana ikirego kandi isi ni nta munoza urabibura bati afite abadayimoni wabibona ngo agikuzimu ndebere isi waba utateranye ngo arwanye itorero waba wateranye ngo ararigenzura byibaze wasenga cyane ngo yaravange waba utasenga ngo waraguye ni ibibazo bibiri tugira ariko shitani akabyuriraho nawe akabizamura akagenda akavuga ugira ngo se yoba kubahira ubusa bariya bana wamuhaye ni iki kihishe inyuma y'uburwayi bw'abana bawe ni umugambi wo kugira ngo ubone igitutu tuka imana uvuga imana ngo mana ntushoba ariko dutangaje ko imana ishoboye bwatinda guca imana irashoboye bwatinda kwira imana irashoboye ntabwo badufite imana izaduhakeye ni iki kihishe inyuma y'indwara umaranye igihe ni iki kihishe inyuma y'umugabo wagutaye kandi uri umurokore ni iki kihishe inyuma y'umugore wakunaniye kandi uri umurokore nta kindi kibyihishe inyuma dore ni ibiganiro bibi akubahira ubusa umugore we ko babanye neza akubahira ubusa se umugabo wese ko babanye neza atahakare akubahira ubusa se ko imitungo ye yose akiyifite ibeshya ubimwambura urebe ko barakagira zongera kuva ariko reka mbabwize ukuri njyewe navuze imana ntacyo mfite ubu nkibonye sibwo nayireka ahubwo iyo biba mbere ntacyo ndabona uyu munsi rero ndimo mbona nzagubwa neza kandi nzuzabikora nzavuga imana igishaka kibe urutagusiga rwa kubanza n'ubundi nta buzima budapfa iki kihishe inyuma y'imibabaro abarokore bafite iki kihishe inyuma y'agahinda umaranye igihe ubona utazi ibyo ari byo ni iki kihishe inyuma y'urwango rwa nyoko wakubyaye kumva wangwa n'umubyeyi wakubyaye ni iki kibyihishe inyuma akubahira ubusa se ni ikirego twarezwe abarokore bararezwe abantu bazi imana ikirego cyaratanzwe shitani yajyanye ikirego kivuga ngo akubahira ubusa se ko wamuhaye akazi akubahira ubusa se ko wamuhaye abana ni iki kihishe inyuma y'ibi birego turimo turegwa ni impamvu zo kugira ngo umwanzi atubuze kuzabona umunezero wa nyuma y'uyu mubabaro ariko ndabibutsa ko nyuma y'uyu mubabaro hari umunezero abana b'imana bazagira nyuma yo kuzunguruzwa n'isi ituzutaguza idukubita itwerekeza hano nyuma yaha umva uko bibiliya ivuga cyangwa umuririmbyi aravuze ngo tuzajya mu mwuka rimwe tuguruke mu kanya gato tube twarigezemo arangije aravuga ati ijuru ryahumuye ni ukuri kw'imana mu kanya nk'ako guhumbya abana b'imana bazakira uyu mubabaro izi mpamvu zose zizasigara abantu b'imana bazishima ni iki kihishe inyuma umva umurongo wa 12 Uwiteka asubiza Satani ati dore ibyo atunze byose biri mu maboko yawe keretse ubwe we kumuramburaho ukuboko kwawe nuko Satani ahera ko ava imbere y'Uwiteka ibirego yarabitanze mana nayo irangije irabyemera tudahari ndavuga ngo barakagira nibyo koko aragusenga korari irakuririmbira Holy Nation irakuririmbira abanyamasengesho barasenga aba barakora ibi ariko dore impamvu ngo Imana irangije amubwira ngo ibyo bintu ndabikwihereye ubu hari abantu banyazwe n'ikirego Imana itabifitemo uruhare hari uhari imana ibifitemo ni ikirego cyatanzwe ko impamvu wubaha imana ari uko umeze
kw'impamvu gisenga ari uko ugifite fiance akuvuyeho wabivamo, kw'impamvu kiririmba ari uko ugifite papa na mama bako badahari niwaza. Shitani aravuga ati dore umva kandi Imana yamushubije ngira ngo mwumve, yaramubwiye ngo ibyo bintu byose uvuze atunze ndabiguhaye, ariko ndakwiyamye ku bugingo bwe n'uburamburira amaboko. Umva itangazo, nuko ubugingo bwazana ibintu ariko ibintu ntibyazana ubugingo. Bantu mugifite ubugingo hari n'icyizere cy'uko ibintu byaza, ariko abadafite ubugingo urabura ubugingo ubure n'ibintu ni hahantu. Ariko hano Imana iravuze ngo impamvu nuko ubugingo bw'utazabukoraho, ahubwo ibintu bitware kuko ibintu ntibizana ubugingo. Nasigarana ubugingo nzamuha n'ibintu. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Icyishe inyuma y'ibyo bikubaho ni impamvu yo kugira ngo wamburwe ibyo ufite ubure n'ubugingo buri ntamu ubure n'ibyo. Gira umuntu kwegere ngo komera ku byo wabo wamenye mu bikomere. Niki kihishe inyuma y'ibi bibi? Niki kihishe inyuma y'ibihe birushye? Niki kihishe inyuma y'umubabaro w'abatuye isi? Niki kihishe inyuma y'akagambane? Ubwonko buri ku murongo, abantu miliyoni ebyiri ubwonko ntiburi ku murongo, bafite indwara zo mu mutwe. Niki kihishe inyuma cyo gusarura umusirimu? Niki kibyihishe inyuma ubwonko bwawe bukaba bwarashushe? Ni impamvu zo kugira ngo shitani adute mu mutego atugeze kucyo ashaka kutugezaho. Ariko uwacu yaravuze ngo abazi Imana yabo bazakomera, nibamara gukomera bazakora iby'ubutwari. Niki kihishe inyuma? Uwafata amasmartphone mutunze hano, kandi turi abantu b'Imana twaje mu rusengero ngurebemo, wafata urwego rufitiye ubushobozi ngo murebemo. Nicyo rero baguhereye uburenganzira, kuko ubusambanyi burakabije kuri telefone, ubugome burakabije. Hari telefone umugore yarebamo agahita azinga umutwe ari umugabo we bonye, hari n'iyo umugabo yarebamo gahita azingutwa akiruka akavuga ati uyu n'umugore tubana cyangwa n'ikindi. Ni iki kihishe inyuma yo guha uburenganzira ibyaha? Ni ukurimbuka ku isi. Iki kibyihishe inyuma ni iki? Ni iki kihishe inyuma y'imibabaro dufite? Kwa Bibiliya iravuga ngo babaza kimwe cya kabiri cy'abatuye isi. Niko Bibiliya ivuga, shitani ababaza kimwe cya kabiri cy'abatuye isi, ngo nuko agiye kubona ngo na wa mugome ngo azanye ububasha bwinshi ngo afite n'ubushobozi. Bibiliya ibivuga ngo nuko abatuye isi baramuyoboka. Ni iki kihishe inyuma y'ibiriho biba? Ni iki inyuma y'ibi byose tubona? Inyuma y'intambara uhura nazo, inyuma y'ibyago uhura nabyo, inyuma y'akaga uhura nako, hari ikindi kibyihishe inyuma. Ariko nyuma y'icyo nacyo hari umugambi w'Imana, kuko Bibiliya yaravuze ngo ngiye kubona, haleluya, ngiye kubona, mbona abantu benshi b'amoko atari amwe bavuye hirya no hino, ngo ndabaza ngo bariya ni bande, ngo ndaransubiza ngo yo, ngo nabavuye muri ya mibabaro. Ariko bameseye ibishura byabo mu maraso y'Umwana w'Intama w'Imana ngo bahabwe kwegera. Ni iki kihishe inyuma yo kubuzamuzwa kw'abasenga? Ni igiki? Ni igiki? Ni igiki kibyihishe inyuma? Kuko hazabaho ibihe birushya. Ubu turi mu bihe bigoye birushya, aho utakwicarana n'umuntu musengera ngo mwisanzure, turi mu bihe bigoye. Aho utagendana na mama wawe ngo mwisanzure muri mu nzira, no. Kandi kirazira kuvuga umuntu nabi umugayira undi utazi icyo bapfana. Ibyo ni ibintu bikomeye. Urugero ukambana ndi kumwe n'uyu mwana, wowe ugahita wiyumvisha ariko utazi icyo dupfana, ni amakosa. Utazikurura abanzi babiri. Ni iki kihishe inyuma yo gusebanya kw'abatuye isi?
nukugira ngo bibyare urwango uyu n'uyu bangane yaramvuze yaranshebeje birangira ya mana bakoreraga urukundo basaba batakirugize shetani ajya abona aho yinjira abantu benshi turi gukorera shetani mu buryo tutazi kandi bw'ubusirimu ni iki kihishe inyuma y'ubusirimu dufite ariko butaramye imana ni iki kihishe inyuma yaba wari wizeye bakaba ariho baguhemukira ni impamvu imwe gusa ishaka kukwambura ubugingo kugira ngo usigare uhugiye muri ibyo usigare uvuga ngo abantu barandetse usigare uvuga ngo abantu baranyanze ni iki kibyihishe kuko hazabaho ibihe birushya hazabaho ibihe byo kwikunda ubu turi mu bihe byo kwikunda abantu barikunze bikomeye ni iki kihishe inyuma y'urwango mu bantu umuntu wese aba akeka mugenzi we uyu ni igiki we ubu uyu ni igiki we ahari uyu we ahari ibyo byo ni iki kibyihishe inyuma ni iterabwoba ry'abadayimoni kugira ngo abantu bose bareke urukundo rw'imana ubundi dukanura amaso shitani abona aho ahera akwereke ko abantu bose ari babi akwereke ko nta muntu muzima ukibaho kubera iki abantu bose nabo bizeye ntibyakunze ni iki kihishe inyuma yo gucugwa urukundo mu bantu ni iki kuko abantu bazaba bikunda bakunda imbiya niba hari urwego rubaho ukaba umwaka wigize kubaho ukabigira isi yigize yakunda imbiya ni iki gihe hamwe isi ireme ikinyoma kubw'imbiya ni iki kihishe inyuma y'ubwoba ariko bukurura imbiya ni iki kibyihishe inyuma kuko hazabaho ibihe birushya badakunda n'ababo aho umuntu apfusha umuntu namushingure ni iki kibyihishe inyuma badakunda n'ababo ibyigenge bikakaza badakunda imana ni iki kibyihishe inyuma kudakunda imana ni iki kibyihishe inyuma ni uguhurwaho shitani ni uguhurwaho umwanzi kugira ngo abone aho yinjirira abana bacu b'abasore ni uburenganzira bwanyu ndabasetse ntabwo ari ubwanyu yesu kirisitu uko yari ari ejo n'uyu munsi niko ari kandi niko azahoraho abagore bamwe n'abakobwa bamwe ngo ni uburenganzira bwabo ubu kwambara ubusa ni uburenganzira bwabo barenze inzira nyine ntabwo ahubwo agaruka mu nzira yesu ashimwe ni iki kibyihishe inyuma bibiliya yavuze ngo umunsi umwe ikiganiro shitani yagiranye n'imana nicyo cyadukozeho banubaha imana dukozweho n'ibirego twareze ariko ni iki kibyihishe inyuma ni ukugira ngo tugeragezwe gukiranuka n'urukundo dukunda imana bituvemo shitani ajya mu gatasi nabivuze ko yakubahaga kubera ibi ngibi kubera ibi sinavuze ko barakagira gukorera kuko afite abana kuko baranapfata ugakora wapfuye se baratagira impamvu gukora nuko ashoje n'uburyo nakorana kandi ndakora n'ubusa ndimo mvujura baratagira impamvu gukora nuko afite uburyo bwo gutera naranda mubonaga naragendaga ni iki kihishe inyuma ahubwo yo gushaka kunaniza ngo nakorere imana ngicyo ni ukugira ngo mpombe iby'imirimo myiza nari narakoze ariko ndabarahiye ndababwiza ukuri kuzarushaho iravuga ngo nubwo tugenda dufite umubiri nk'uw'abantu ariko ntiturwana nka tuzarwana nk'abana b'imana ni iki kibyihishe soma ibyahishuwe yohani igice cya 29 hanyuma twakire jambo ni iki kihishe inyuma y'umubabaro wawe ni iki kihishe inyuma y'uwo wakundaga akakwanga kandi wari waramwimariyemo ni iki kibyihishe inyuma ni iki 21:1-5 ni iki kihishe inyuma y'intambara mu madini
nukutanga nichisha baya babu nichichi nyishi ni mamla barokore nichichi nyishi ni maibia tulimbo nichichi nyishi ni maya kuibu kamura kazi nijichi nukujira mkwari minda kwa kwa nini ukashaka mumuja munda shaka kuwara wanu wafitaka zibataha we ni imana aliko wakabeshe imamu kwera kwenye bara kabuze bakabacu urwaho bakabarangira uko bakabarangiye cyangwa bakaba uko bakabahaye ariko bakaje bamwe nabaga banazana amaturo mu nsengero no mu madini yabo ariko si imana yakabahaye ubwo nabo bakihaye bakihesheje binyuze muri sisiteme bakoresheje ariko niki cyinshi inyuma yo kugambanirwa ukagambanira n'umubiri wawe niki ni ukugira ngo bakwangishe imana niki kibyihishe aranditse ngo igice cya 21 kibyahishuwe Yohana 5:5 mbona ijuru rishya mbona n'isi nshya kuko ijuru rya mbere n'isi ya mbere byari byashize kuko isi ya mbere igomba kwita imana ino si ya mbere izashira isi ya mbere n'iki kirere cya mbere bizashira mwicare mu mizi itangazo isi ya mbere izashira n'iki kirere cya mbere kizashira ibibiri bivuze ngo niba bayanditse aribo babeshye birabareba ariko ibibiri bivuze kandi ndahamanya n'umwuka mbona ururembo rwera Yerusalemu nshyashya rumanuka ruva mu ijuru ku mana rwiteguwe nk'uko umugeni arindishwa umugabo we numva ijwi rirenga rivuye kuri ya ntebe rivuga riti dore aha dore ihema ry'imana riri hamwe n'abantu kandi izaturana nabo nabo bazaba abantu bayo kandi imana ubwayo izahanagura amarira yose ku maso yabo kandi urupfu ntiruzaba ukundi kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizaba ukundi kuko ibya mbere birashize iyo mibabaro ufite izashira icyinshi nyuma yo kukubabaza ni ukugira ngo utuke imana utazanezezwa n'iri jambo dusomye ngiye kubona mbona yicaye kuri ya ntebe mbona ijuru rishya n'isi nshya ngo imana izaturana n'abantu bayo ndashimira imana abatuye isi bagenda aho batura ahandi hadakunze hakitwa amazina ariko kwa mana nta manegeka azahaba imana ishimwe kwa mana nta ntuye nabi izahaba kwa mana nta mukene uzahaba bibiliya iravuze ngo izaturana nabo mama imana izaturana nabo dore barakagira yaturanye n'imana izatongera mpahera zongera mahe jyewe zongera kuvuruma n'ibiciro ku isoko nzajya njya kurya kwa mana dupfa kuba duturanye imana izaturana iyicara kuri ya ntebe iravuga iti dore byose ndabihindura bishya kandi iti andika kuko aya magambo ari ayo kwizerwa n'ay'ukuri kandi iti birarangiye ujye Alufa ujye Omega itangiriro n'iherezo ufite inyota nzamuhera ubuntu kunywa ku isoko y'amazi y'ubugingo uneshe soma cyane unesha soma muri iyo bibiliya yawe unesha ntabwo kantu nagendereye ngo dusengere muri iryo jambo rivuga ngo unesha niki cyinshi inyuma y'ibi kubaho unesha azaragwa niki cyinshi inyuma y'amadereveranse wakorewe akarinda arangira ntacyo ubonye niki cyinshi inyuma y'abakwambuye wari warizeye ko ari abarokore niki cyinshi kwari ukugira ngo wange abantu bose ariko abantu bose si abambuzi ngiki cyari kibyihishe inyuma noneho ni ubwiza urwango bibiliya ihita igufata muri rya jambo rivuga ngo wange mwene se wese ngiki kibyihishe inyuma ongera ukunde abantu aravuze ngo byose arabihindura bishya ndashoboye 22 mu nzu ko ivuga ibyahishuwe
munyinyenge amasomo tagaba tinsomemo aranitsemo anyere kuruzi rwamazi y'ubugingo rubonerana nk'isarabwayi ruva ku ntebe y'imana n'umwana w'intama rutembera mu nzira nyabagendwa hagati hakurya no hakuno y'urugo ruzi hari igiti cy'ubugingo cyera imbuto z'uburyo 12 cyera imbuto z'uburyo bumwe uku kwezi gutashye ibibabi byacyo byari ibyo gukiza amahanga amen mwakiri ikibabi kibakiza amen nta muvumo zabaho ukundi ahubwo intebe y'imana n'umwana w'intama izaba muri urwo rurembo kandi imbata zayo zizayikorera zizabona mu maso hayo izina ryayo ryanditswe mu ruhanga rwazo nta joro rizaba ukundi kandi ntibazogomba kumurikirwa n'itabaza ryarwo kuvirwa n'izuba kuko umwami imana izabavira kandi hazabaho ku ngoma iteka byose arambwira ati ayo magambo nayo kwizerwa nay'ukuri kandi umwami imana itegeka imyuka y'abahanuzi yatumye marayika wayo kwereka imbata zayo ibikwiriye kubaho vuba kandi dore ndaza vuba hahirwa uwitondera amagambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo njyewe yohana numvise ibyo kandi ndabireba maze kubyumva no kubireba nikubita hasi imbere y'ibirenge bya marayika wabinyeretse kugira ngo murabye ariko arambwira ati reka nimbata mugenzi wawe kandi ni mugenzi wa bene so b'abahanuzi n'uwabitondera amategeko n'amagambo y'iki gitabo imana aba ari yo uramya kandi arambwira ati amagambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo ntuyazigame ngo uyagire ubwiru kuko igihe kiri bugufi unyakiranirwe uwandu mutima gumye yandure umukiranutsi agumye akiranuke wera avume Yesu tubombe bibiri niki kishi nyuma y'ibya ukora jewe nabwo mugayira ibyaha ubwo mugayira kutabyihana niki kibyihishe inyuma ni ukugira ngo shitani akwihindure imibiri ye azabona uko akwica neza ko abantu barakora ibyaha bikomeye bakaza no mu nzu y'imana kandi bagahabwa umwanya bagahabwa ijambo ikoranabuhanga ryo ryarabyoroheje utabonye urusengero atumira kamera kabivuga akavuga ibyo yumva ejobundi ho numvise uwadutse aravuga ati umva pasitori wawe nagutuma 30 million n'ubutanazifite ni ugiye kugurisha umurimo uzi muzanye gurisha umurimo ni igikishi nyuma y'ubwesitoro no kubeshya biri mu bantu muri iyi minsi ni ukugira ngo abantu babakundisha isi bayiryoshye babereke ku isi iryoshye ariko hano haranditse ngo irimo irashirana no kwifuza kwabo ndabaratonda ukuri kw'imana isi irimo irashirana no kwifuza kwayo nta buryo isi gifite isi irabishe ahita abiha ni hehe umwana wawe akora ubukwe n'ubugeni ahita abishe ni hehe aho nyoko apfa n'umushinga ahita abishe ni hehe aho umugabo wawe agenda ukavuga ko atari bugaruka ahita abishe ni hehe igufungirana mu nzu no mu murima ntugemo sirabishe ahita abishe ni hehe igufunga umuntu utarwaye amenyo sirabishe ariko bibiliya iravuze ngo uwezwa ntiyezwe uwandura ntiyandure dore ndaza vuba mumenye ko yesu azaba nubwo mubabaye yesu azaba ntabwo umubabaro wacu uzabuza yesu gutaha nubwo dukize ntabwo umubabaro gukira kw'abantu nubwo twubaka ku manywa na nijoro nubwo ibikoresho bihenda yesu azaba nubwo byagabanuka yesu azaba nubwo twabyara yesu azaba nubwo tutazabyara yesu azaba abagabo nibatukubita yesu azaba abagore nibatunanira yesu azaba ahubwo umva uko bibiliya yavuze ngo hahirwa uwumva amagambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo ndaza vuba ubwo twasenga ku wa gatatu yesu azaza nubwo bafunga insengero yesu azaza nubwo bazifungura yesu azaza nubwo waba uri umushomeri yesu azaza kandi ndamukunda ntazazanwa n'imitungo azazanwa n'ubugingo
kugusha kwawe nta kintu nakuburanye ngo byose yongera ushimire Imana arahabaye twese twongere tuvuge ngo amina Imana arahabaye nimba ufite amashyi mazima umfashe Ibyo yavuze inuke bishoboje ko
we na ho yatinga amasezerano yawe mana we asonora amasezerano yawe mana we na ho yatinga amasezerano yawe mana we asonora Yeah.